Njye sinama nakubwira, ni inama nakubwira n'ubu bavuze ko atari kugusanga aha ngaha, nagusanga harakwica none. Ariko se Ivona yaba yaragiye? None se niba ahamagara iwabo bakamubwira yuko adahari, Ivona yaba yaragiye? Umwana w'abandi agize ikimubaho nazabigenza ute? Nzaba mbarigwa. Sisa mukari se nawe ko nawe wambaye neza ugiye. Komera Devota. Nawe se urugo ruhunze? Hoya nari uguhunga urugo. Umugongo, mu nda, umutwe, byose biri kunjya. Ubu ngubu nari ndi kugira ngo ngere ku kigo nderabuzima ndebe ko bambereza utunini. Ubu ugiye kwa muganga? Ngiye kwa muganga, naragwaye. Kuva cyagiye wagenda naragwaye rwose, ntabwo meze neza. Niba ari sinzi wasanga ari ibitekerezo byinshi. Urugo rwanyu nabyo birayeberanye. Ubu ugiye kwa muganga utambeshe koko ubu uragwaye? Ndagwaye ntabwo meze neza. Se nta nubwo ndeba mu maso nahonze. Wabaye n'igikara kandi mbere kuri umuzungu. Birumvikana ni ibibazo by'isi biba biza bikamvanga. Umugore yadahari ngo abashe kuba yakwitaho, ariko nta kibazo narebe. Mbese n'ubu nta gakuru ka Ivona? Nta gakuru. Nagerageje no guhamagara iwabo barambwira ngo ntawuhari. Sinakubwiye erega tuvugana buri munsi buri munsi. Ahubwo ngo niba umwana wabo ngo mfitiye namusize ngo nzabibasobanurira neza. Uzigorego rero. Enga nongere nigendere ntabwo ndibwirirwe nicara mariki hano nta turyo turi mu rugo. Ndarimo ndayura nk'umuserebanya. Surazi uru rugo si rwari rugizwe na Ivona. Na Ivona rwose. Rwari rugizwe na Ivona. Ubundi se wigejeje kuki? Ubundi ko wamwirukanye wigejeje kuki? Reba n'ubundi uko byari niko bikiri dore, ariko se umuntu w'umugabo ubu ukwiye kugira urugi rumeze kuriya atari ukunanirana. Ariko reka ngubwire Devota, ndakwinginze reka tuganire gatoya. Ko Ivona yahoze ari inshuti yawe, wazaga kumusura yakubwiraga n'uburyo namuteshaga umutwe, ariko ni kuko ndi kubona utanyitayeho. Ese ubu kangubwire ngemeruka aha ngaha nyine nyumva, niba utashaka kunyumva basi ugende nigire kwa muganga. Kugenda genda ujye kwa muganga, wenda umuntu yagiye kwa muganga yarwaye dara arakira. Nyine ndagira ngo unyumve, ntabwo ukwiriye kugira gutyo kandi wasanga mwese muri bamwe. Ndashaka kukubwira ati mwakundaga kuganira, basi ajya kugenda ko ndi kumva atagiye iwabo, ahari ntabwo waba uzi aho yaba yaragiye. Ubwo ndahazira. Naho nzi. Ahubwo urabira. Anigendere. Ubwo Ivona namenya yaragiye, Mana yanjye. Amatakira ngo y'abagabo ntajya abura. Kanigendere nivira aha ngaha. Gusa nyine icyo nakubwira cyo shakisha uburyo ujya kumushaka. Hari ibindi kanigendere. Bye. None se Devota? Karame. Karame samuwe nakwitabye. Umva Devota, ndakwinginze ni ukuri. Nyine nuko nawe mba mbona urakara wirakaza, ariko ndakwinginze. Ndagira ngo basi umare amatsiko pe. Niba uzi ahantu Ivona ari uhambwire, basi najya kwa muganga ndi kumva umutima umeze neza, basi natanga ajya kumureba ngareba ko yagaruka mu rugo. Umva ngubwire, kubanza hari ngenda hazi. Urahazi? Ndahazi, ariko ugomba kwitwara neza. Ugomba kwitwara neza. Gusa ahari ndahazi. Ese ubundi ngira ngo ari kure? Ari iwanjye. Ari iwawe? Iminsi yose ishize yari ari iwawe. Cyane. Ariko nawe uri umuntu mubi, none kuza ngo umbwire ngo ari iwawe. Ntego uhita mbikubwira se wongere umuteshe umutwe utarisubiraho. Ariko ubu ngubu kuko mbonye nawe byagucanze, ari iwanjye rwose ndabikubwiye, ahubwo ni ugushakisha uburyo ugira ute umufata. None se ni muzima? Oya, kuba ari muzima we ntabwo ari muzima rwose. Amaze igihe kirekire arwaye bitewe na stress wamuteye n'ibyo wamukoreye, mbega tujya kwa muganga tukavuza agakira akongera agahita yongera akarwara, n'ubu ngubu ari mu buriri. None se aracyankunda basi nibura? Mba numva gutekerezaho. Mba numva gutekerezaho akambwira ngo wisubiyeho ngo mwabana noneho pe. Sha sinzi niba agahinda namuteye yambabarira. Yakubabarira nta kibazo, buriya ngo iki? Sha mana, Ivona nta kibazo cye. Ivona ni umwana mwiza twabanye kuva na kera kose, icyo nzi nuko azakubabarira nta kibazo, kandi wowe icyo upfa ni ukwikosora ukongera ukisubiraho, ntuzongere kumutesha umutwe kuriya, nawe ubundi muzabana. Kuko nawe yarakugwaye kubera kugutekereza cyane. Umva ugende umunyigishirize, nimva kwa muganga ndashakisha uburyo mugeraho, sibyo?